Kayi kumva ko twamubwira bya bintu. Uyu nguyu uzambwira? Uyu nguyu. Mbese ni ibiki? Okay. Hari impano ufite dushaka ko uyibyaza umusaruro ukadufasha. Impano? Amujyanye n'iki se ubu? Auntie yambwiye ko ufite impano yo guhanura. Tudatinze rero, ndifuza ko uzaza mu bukwe, azakugezayo, ubahanurire ko ubwo bukwe burimo ibibazo byinshi cyane. Nkahanura ibintu Imana itambwiye? Birashoboka. None se uyobe ko ngiye nahanuriye umugabo ko mugomba kubana? Ubu nimutengana, hari ikibazo ufitanye n'umugabo mu rugo rwawe? Si njyewe wabihanuye? Ko wambwiye ko atagoye, nkaba mbona atari kubifata neza. Ibintu by'impano rero. We wibitindaho, ntabwo bikomeye cyane. Wowe uzaza ubabwire ko Imana yakweretse ko ubwo bukwe burimo ibibazo, bagomba gusenga. Ariko ikintu cyo kwitondera, uzababwira ko Imana yakubwiye ko batakwiye kugira ikibazo, izirwanirira, kugira ngo batazabitindaho ngo bajye gukontorora cyane, bumve bahorane icyo cyizere cy'uko Imana Uburyo izagira. Nza nkahanura ibintu Imana itambwiye? Ese uyobewe ko nagukoreye deal? Ntabwo nahanura umugabo wawe ko mugomba kubana? Ubu hari ikibazo cyabayeho? Nimubanye neza. Nta n'ibirenze. We ni ukubabwira ibyo gusa, nta kindi. Natwe ntabwo tuzagupfusha.